Kangusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana ishya n'ihirwe mu buzima uwo dukurikiye uri hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda uri mu majyepfo amajyaruguru burasirazuba n'uburengerazuba amahoro y'Imana nabane namwe by'umwihariko mwe muri kutwumvira mu mujyi rwagati wa Kigali ni isamo ya n'igice zuzuye hano mu Rwanda ubwo kubari mu mahanga birumvikana mwe muturi imbere cyase muturi inyuma akaba itariki 25 z'ukwezi kwa kane na makuru y'uyu mugoroba icyo nakubwira cyo nuko ni update imodoka yavuye muri parking igonga umugore utwite ahita yitaba Imana muti byagenze gute kugira ngo imodoka ihitane umubyeyi ndetse n'uwo yari atwite cyangwa se umubyeyi iyi modoka ikaba yahitanye kuvuga ngo umubyeyi n'umwana cyangwa se n'uruhinja yari atwite ruri mu nda. Muhanga imodoka yo mu bwoko bwa Daihatsu Dina, imodoka bakunda kwita amadina n'aya Daihatsu ariko ameze nk'amadina, yari itwaye ibicuruzwa mu soko rya Muhanga yivanye muri parking igonga umugore utwite ahita yitaba Imana cyangwa se ahita apfa. Nkuko tubikesha bimwe mu binyamakuru bigiye bitandukanye, ni impanuka yabaye kuri uyu munsi mu masaha makeya ashize. Byabereye mu soko rya Muhanga ku mugoroba kuri uyu wa gatanu tariki ya 24 Mata 2026. Bamwe mu bari hafi habereye impanuka cyangwa se mu bari hari mu soko rya Muhanga ku mugoroba kuri uyu wa gatanu tariki ya 24 Mata 2026, uwambaje Imana Oreri, umwe mu babonye uko iyi mpanuka yagenze cyangwa se yabaye, yavuze yuko umushoferi yasize iyi modoka ahantu hamanuka atayiteze, irapromoka imusanga aho yari yicaye iramwica. Bivuze ngo ni kwa kuno umushoferi aparika akaba yashizemo nibura wenda feriamu cyangwa se feriamu nubwo birimo, ariko mubona ko abashoferi benshi bakunda kutizera feriamu 100% ahubwo akomekamo agashiramo nibuye rifata kugira ngo yampanuka y'imodoka ye kubasha kuba yamanuka cyangwa se kuba yakomeza, ahubwo ahita ashiraho ibuye ribuza yampanuka y'imodoka kuba yakomeza. Rero bityo uyu mugore nava ngo icyo yazize umushoferi yaparitse amaze kuparika ahantu abona ko nawe hamanuka arangije arigendera. Ati si ubwambira ahantu habereye impanuka, kuko no mu minsi ishize indi modoka basize aha iramanuka kubw'amahirwe ntihagira uwo ihitana. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye, ubwo nukuvuga ngo ni gitifu, amwe dukunda kwita ngo ni gitifu, Nshimiyimana Jean Claude, avuga ko uyu mubyeyi wahitanwe n'impanuka y'imodoka yari atwite ananirwa guhaguruka vuba. Birumvikana imodoka yivanye nubwo birimo feriamu burisha kutiruka cyane, ariko ari nk'umuntu w'umusore kwa ko umusore ashobora guhita ndaruka kiruka cyangwa se umukobwa cyangwa undi muntu wese, ariko uyu mumama byamunaniye kuva aho yari yicaye. Ahishakiye Marcelina, uyu mumama apfuye yitwa Ahishakiye Marcelina niko yitwa. Ati yagize ati Ahishakiye Marcelina yari atwite kandi yari akiri mutoya kuko yari afite imyaka 29 y'amavuko. Byumvikana wenda ni nk'umwana wa mbere cyangwa se wa kabiri, kuko andi makuru ku buzima bwe cyangwa se kubijyanye n'uyu Marcelina ntitwe twayamenya neza. Amakuru twamenye neza avuga ko iyi mpanuka ikimara kwica uyu mubyeyi, ubuyobozi bw'akarere bwafashe icyemezo cyo gufunga iyo parking. No kuvuga ngo iyi parking n'ubundi ikibazo kitaraba ntago abantu bamenya aho ikibazo giherereye. Ubuyobozi bw'akarere bwahise bukora inama birumvikana itunguranye, bita bufata icyemezo bwo gufunga iyo parking. Ntabamenya niba bwayifunze mu buryo buri temporary cyangwa se niba iyi parking ishobora kuba yafunzwe mu buryo buhoraho. Umurambo nyakwigendera Marcelina wajyanwe ku bitaro bya Kabgayi hariya imuhanga n'ubundi aho ko mu murenge wa Kabgayi n'ubundi aho ibitaro bya Kabgayi biherereye. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamabuye buvuga ko bwatangiye gushaka uko bafatanya n'umuryango wa Ahishakiye mu muhango wo kumuherekeza mu cyubahiro. Dushime cyane ubuyobozi bw'umurenge aka kantu ni keza, kuko buri urupfu nubwo nta muntu upfa yateguje, ariko urupfu nk'urunguru rurashingura kandi rukababaza cyane, ko buriya igikomeye cyane kiraza kumva n'umugabo we, kuko kubona umubyeyi wari wizeye ko arimo abantu babiri, wenda yari yagiye mu isoko cyangwa se yagiye guhaha cyangwa se yagiye mu bindi bintu,
wenda yari yagiye guhaha cyangwa se yari yagiye kugura n'utwenda tw'uwo mwana cyangwa se tw'urwo ruhinja yari atwite mu nda. Birashoboka ibi nabyo ko yaba yaragiye kugura imyenda y'uyu mwana yari atwite uri mu nda, ariko bikaza kurangira bitagenze cyangwa se bitabaye nk'uko byifuzwaga cyangwa se nk'uko byari biteganywa ko umuntu wese witegura kwibaruka afata igihe cyo kujya kugurira umwana we mu isoko, akamutangira kumugurira imyenda akiri mutoya. Uko arusha kugenda agurira umwana we imyenda akiri mutoya, niko mu makuru tugenda duhabwa wenda n'abantu bakiri bakuze bivuga yuko usanga iyo umubyeyi atwite afata umwanya wo kujya kugurira umwana we imyenda mu soko, ariko uyu mubyeyi akaba yahitanwe n'impanuka nk'uko imodoka yari iparitse ahantu ikaza kuba yamuhitana. Mu makuru rero ari kugera kuri Iris Rwanda aremeza yuko uyu mubyeyi wari utwite Marcelina yamaze kuva mu mubiri nk'uko bamaze kubidutangariza. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamabuye buvuga yuko bwatangiye ndetse azahekezwa mu cyuba gitifu yahumurije umuryango uyu mubyeyi asize nyakugenda yari afite umugabo n'umwana umwe. Nibyo nababwiye ngo birashoboka yuko uyu mubyeyi wari ukiri muto ku myaka 29 upfuye azize impanuka igihe n'igihe yaba yari afite undi mwana, ariko birumvikana yuko asize umugabo n'undi mwana umwe. Bivuze ngo tumwifurize iruhuko ridashira, kandi hariya ni iwabo wa twese, niho natwe twerekeza. ngo ntawe ujya mu ijuru ntamujyanye, kandi ni ngenzira y'ukuri n'ubugingo. Uyu mubyeyi nakomeze kuba yaruhukira mu mahoro. Andi makuru amya kuri umugoroba mbere yuko tuva muri studio tugasoza cyangwa se twa closinga inkuru y'uyu munsi cyangwa se kuri uyu mugoroba. Gicumbi uyu munsi tumeze nk'abayibasiye. Gicumbi twababwiye inkuru yuko umusore yaguze inda yabuze ubwishu ikamukata igitsina. Indi nkuru y'uyu mugoroba nyibabwiyeyo bari singombwa rwose, ariko rikanyinyarukeye ku yandi makuru agiye atandukanye ari kuvugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Imirwano yakajije umurego hagati ya gisirikare cya Mali n'ibyihebe. Nukuvuga ngo ibyihebe n'igisirikare cy'igihugu cya Mali, imirwano yo yakomeje gukaza umurego cyangwa se yakajije intego. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu inyeshyamba zagabye igitero mu mujyi wa Bamako muri Mali mu bice bitandukanye. Urusaku rwinshi rw'imbunda rwumvikanye guhera saa 12 z'igitondo hafi y'ikigo gikomeye cya gisirikare mu gice cyitwa Kati giherereye hanze gato y'umurwa mukuru. Abasirikare ba Mali bahise bafunga imihanda imwe n'imwe kugira ngo bazibire abo barwanyi. Ibindi bikorwa nk'ibyo byabaye mu mujyi wa Sevale no mu mujyi wa Kidali na Gao mu majyaruguru ya Mali. Mali imaze igihe kinini ihanganye n'imitwe y'inyeshyamba yo mu burengerazuba bwa Afurika irimo Al-Qaeda n'indi ishamikiye kuri Islamique. Katwizere yuko wenda iyi mirwano itaramera nk'iya Ukraine ndetse ni ya Mali, dore ko ibintu bikomeje kuba byakara hariya muri Iran ndetse na Israel. Prophet Joshua umenyerewe mu guha abahanzi amafaranga yageze no mu ba content creator. Mu masaha ashize nibwo Prophet Joshua yashizeho bamwe mu ba content creator amafaranga atazwi umubare kumuvuga neza gusa. Yabwiye bano ba content creator barimo Icemobi Patino ko uko bazajya bamuvuga neza akabyishimira azajya baha amafaranga 100,000. Mbibutse ko mu minsi ishize yagaragaye mu gitaramo cya Kevin Kade yakoreye muri Uganda amafaranga menshi nk'uko asanzwe abikora mu gufasha abahanzi ndetse n'abatishoboye hirya no hino. Ishami rya polisi rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge rikorera mu mujyi wa Kigali ryafasha abantu babiri barimo umugore bacuruza bakanaranguza ikiyobyabwenge cy'urumogi. Abagore bafatanywe udupfukamu cyangwa se utubure turumogi twinshi cyane nk'uko bigaragara ku mafoto. Reka mbifurize umugoroba mwiza, mukomeze kugubwa neza, amahoro y'Imana bane namwe. Niba utarakora subscribe, like, share na comment bikore, ubundi dukomeze kugubwa neza.